kuki gikomere cy'umutima nta pasteur wa kivura nta mafaranga ya kivura nta ntabwo kuba warara muri V8 bya kivura kuko hari igikomere kikenewe kuvurwa na muganga Yesu Imana ngiye kintu cyanshimishije mu buzima kuva mbayeho kugana gucya cyanshimishije kikinanshimishije kikinanshimisha n'ukubyara kubyara ni ikintu cyanshimishije mu buzima wenda abantu rero cyagushimishije kugira bakizirikana icyambere impamvu byanshimishije ni ishusho ntashobora kwibagirwa kuko nibwo bwa mbere nashagawe n'abantu mubare nahamagaye nabo ntatumiye kuko ukantu katari muri nuza yawe y'ibyo wibuka kurenza ibindi ukaba wibuka urubyaro gusa impamvu nibuka urubyaro nuko habayeho gusharirirwa kuwo munsi koko amateka yo gusharirirwa buravuga ngo kubyara byanyibagije umunsi w'ubukwe ni gute wabona abana ntubone ishusho ya nyina ishusho nyina ntago nayibagirwa kuko abana bariho kubera nyina naho ari ndamushimira yubahwe cyane kuko yambyariye umuhungu ambyarira n'abakobwa ndamwubaha ndabimwubahira ni nawe nyina ku isi niwe ntakabura ntakaboneke k'abana banjye umushimira serivisi yaguhaye umushimira ko mwashakanye ndamushimira ko yambyariye kuko umunsi kuba twarashakanye ni gihari umushimira mu rwego rwa serivisi ni serivisi hari ukuntu ushobora kuba ati ndagushimira kuri serivisi wampaye nzahora nyigushimira ariko hari ibintu ushobora no kumushimira hari ibintu abanya iki kintu iyo kimaze kuba cyarabayeho ni ukuvuga ngo mpita nibagirwa bya bintu byose ya nzira zose uko twateretanye za sheri ishusho twitanye iminsi twamaranye muri buki igihe twabaniye iyo hirya mu mabanga yandi iyo hamaze kuza igitotsi kigatuma ubwonko n'umutima bisharirirwa bya bintu urabyibagirwa bya bintu byiza urabyibagirwa ntekereza ko impamvu usetinga kubyibagirwa no kugira ngo utamugarura kuko ubigaruye wakwibuka wasanga ibyiza aribyo byinshi kwandikiraga ukibutsa ukuntu yarize igihe waramuhaye ikiganza muri imbere ya pasiteri akavuga ati rwose turajyanye na dani turajyanye tuzibanira by'ubuziraherezo kudashaka kubigarura mu mutwe irembo ryera tivi irembo ryera tivi reka tubasuhuze inshuti bakunze b'irembo ryera tubifuriza ibihe byiza aho muherereye ndimo ndavugana n'abantu bari muri amerika mu burayi mu bwongereza hari abari hano mu bubiligi inshuti zacu ziri hano dubayi rwose zihakorera ndabashuhuje cyane imana ibaha umugisha abari kapara rero burundi ndetse na hano hakurya iminembwe mwese turabifuriza ibihe byiza turi muri cya kiganiro ibanga ryo gukira ibikomere wirira ibanga ryo gukira ibikomere turi kumwe n'umushyitsi rero murabizi ko tugiye gucya tukabazanira abantu kandi twashatse kuvuga ngo ni gute wakira igikomere cyawe ariko ubyigiye ku bandi turi ibyomozo kandi ubuzima bwose twagiye ducamo ni ishuri ry'ibyo ni umuti ubera umuti bibera umuti abandi iyo tubasangije amateka yacu ubwacu adufasha cyane kugera ku abera n'abandi umuti kugira ngo bahagarare neza bashikamye ni spirit Hakizimana nk'uko musanzwe ndagira ngo rero mbifurize ibihe byiza ushobora kuba utameze neza ariko nkwifurije kumera neza kandi byose ni igeno ry'Imana ejo hawe ni heza kuko umugambi w'Imana usumba cyane ibyucamo ubwo rero ikaze ku irembo ryera cyangwa se icyo twita holistic of the life ubuzima bwuzuye ugira ubuzima bwuzuye ni winjira mu irembo kora subscribe ndetse ukore na share na comment nibigushobokera usangize n'abandi kubw'aya magambo meza tugiye kuvuga reka dutangire tukaze umushyitsi wacu watangira wibwira rero abadukurikiye yesu ashimwe spray amahoro meza cyane ndashima urakomeye cyane Savenson nitwa Daniel Savenson ntabwo ndi umushyitsi ku irembo ryera TV nongeye kwigirirwa umugisha bwo gukandagira ahangaha ya Savenson izina ry'abantu bakiri batoya aya n'abashaje b'abasirimu ntabwo uzi ko abantu bajya bavuga ngo ve imyaka yacu y'abantu natwe bavutse hambere twari dufite abo bita ba Patrice ba Ruhumuriza ba
Jean Marie Vianney basavesoni n'abantu bo muri .com ego bavuga narishatse kuvuga nti uwavuga ko witwa iryo zina oya ntago ndo wavuga buri iyo umuntu ageze mu gihe cyo kuba igikwerere ntago abakiri umwana nge ndi igikwerere ntabwo bigaragara ku mbyeyi wawe yarasobanutse niba atari iyo bihitiyemo nyuma yuko buriya rero oya padre kuba papa na mama banyishe Niringiyimana Daniel ari rwose iyo niyo mazina kunyita Niringiyimana Daniel arabyishwe ariko papa nyita Daniel yanyise Niringiyimana kuko yizeraga Imana umva mu yari pasteri hanyuma niba yari pasteri akabwa ati Niringiyimana Imana niyo yo kwiringirwa ashyiraho Daniel afite impamvu anyise Daniel hanyuma kuko Daniel bivuga ngo DSJ Imana n'umucamanza uwo yarahabizi ko ari ko biri ariko ngiye gukura nsanga ahantu hose kuko nakoreye mu buzima bwo mu rusengero nicaye mu ntebe abo turi kumwe muri Sunday School ni Daniel ahantu hose Daniel banigisha bakavuga Daniel ariko kuba kuvuga neza ko utari fiyeri yani mu maraso yanjye rero nkunda ibintu biri nike nkunda ibintu by'ubudasa ayo nkunda ibintu by'ubudasa uhita ugerageza uravuga ati noneho iri zina rikomoka muri Suwede hari umu umumisiyoneri witwaga Kabira Ndayisaba Savanson noneho izina ndarikunda ndarishaka hanyuma natangiye kujya muri primaire iri zina rihari ku buryo ahantu hose nize muri primaire secondaire hari n'abatazi Daniel bavuga Savanson izina rikura gutyo rirakura mu itangazamakuru rirakura rigiye no kujya mu irangamuntu ugiye mu irangamimerere ryanjye ririmo ni Niringiyimana Daniel Savanson none bigeze ku irangamuntu ntibarishyira ariko mfite uburenganzira bwo kujya kurekarama bakarishyiraho byagusaba urundi rubanza byagusaba amadona ahambaye yego angana nuko tuzaba tubivuga gusa ariko mu irangamimerere yego yego ya Savanson tuguhaye ikaze rero Imana iguhe umugisha yego ndatekereza ko muri abakristo mbere yuko tuvuga kuri ribanga ryo gukora ryo gukira ibikomere turi kiganiro wirira kuko dufite abantu benshi bafite amarira atonyanga mu mitima yabo amwe aragaragara andi bayarenzaho imyambaro andi bagerageza kushaka uburyo babyina kugira ngo bibagize ibibakomeretsa cyangwa ibarya biri muri bo bibagize ubwonko ariko mu by'ukuri baravirirana mu mitima mbere yuko tuganira nabo ndagira ngo basengere gatoya mwami Kristo muzima ni wowe twambaza kuko ari wowe buturo bwiza ni nawe muganga w'imitima kuko insanganyamatsiko iki kiganiro ivuga tukubonera mu ishusho y'urukundo wadukunze ukatumanikirwa ugakora ikintu gikomeye cyane Paul yavuze ngo ntiwigeze kuba icyaha nta nubwo wigeze ugira icyaha ariko ngo wemera kuba umunyabyaha kubwa ibyaha byacu ahangaha iyo mpageze nongera kugarura imbamutima z'icyo wakoze cyananiye abantu benshi papa na mama batakora nanjye ntagikorera abona byaye kuko ni wowe wenyine gusa wari ufite ubuzima bw'uko tubaho nawe rero muganga w'imitima na niwe womora reka tuvuge ngo abantu bakomeretse kandi bababaye izina ryawe ribakoreho kandi ugendane natwe muri kiganiro mu izina rya Yesu amen amen Savanson iyo bavuze igikomere wumva iki iyo bavuze igikomere nyumva mu buryo bubiri igikomere cy'umubiri gishobora kuvirirana kubera ko nagutema cyangwa wakomereka urwo ni uruhande rw'umubiri igikomere gisanzwe kivurwa na muganga wambaye itaburiya akakujyana muri pansema akakudoda cyangwa akakuvura kigakira akashyiraho amadaki n'ibiki icyo ni igikomere cya mbere duhura nabyo buri munsi hakaba n'igikomere ariko gikomeye cyitwa icy'umutima aricyo ngikigeye cyo gukira ibikomere iki gikomere rero cy'umutima nicyo gikomeye kurusha igikomere cyagaragariye amaso y'abantu kimwe muganga avura kuko iki gikomere cy'umutima nta pasteri wakivura nta mafaranga yakivura ntabwo kuba warara muri V8 byakivura kuko hari igikomere kikenewe kuvurwa na muganga Yesu Imana gusa iki gikomere ndibwira nacyo tuje gukora yego iki gikomere cy'uburyo bwa kabiri yes noneho icyo nyine uko tugira iki gikomere reka tunongereho ko ari ukwangirika k'ubumuntu bwa nyir'umuntu ego
iyo uko umuntu yangirika no kuvuga umuntu nubundi yubatse mu buryo bubiri hari umuntu ugaragara hari utagaragara no kuvuga ngo rero uyu muntu utagaragara akomeretswa n'ibyo abona agakomeretswa n'ibyo yumva agakomeretswa n'ibyo yabayeho ariko yajya kuvurwa akongera akavuzwa ibyamubayeho n'ibyo yumva yego n'abamukomerekeje bahinduka amasura akaza bataramukomerekeje ariko bitwa abantu bakamufasha komorwa iyo tuvuze gukomereka kudasanzwe mu buzima bwawe nka Savesone nk'umuhanzi uzwe ni iki cyagushimishije mu buzima akamvuga aka kantu ibikomere byangiza ubwonko bikangiza n'umutima kuko umuntu agizwe cyane n'ubwonko n'umutima kuko umutima ufite ibice biyobora mu bwonko ubwonko bugakora bugatekereza neza n'umutima ugakora uburere y'umuntu bwa bumuntu n'ubundi niyo budahari ni mu bwonko no mu mutima hanyuma niyo umuntu agiye kwishima yishima kubera ubwonko akishima n'umutima umunyarwanda yaravuze ngo akuzuye umutima agasesekara inyuma ni ukuvuga ngo rero niyo mibabaro iragaragara n'ibyishimo bikagaragara ngewe ikintu cyanshimishije mu buzima kuva mbayeho kugana gucya cyanshimishije kikinanshimisha ni ukubyara kubyara ni ikintu cyanshimishije mu buzima wenda abantu bankurikiye ntago nabivuze ngende umupapa mfite abana batatu aha wenda nta mugore mfite ntihagire uwimbaza hanyuma ndende mu kintu cyaryoheye kikanshimisha ni ukubyara abanyarwanda njya nkumva akavuga ngo uwo wangara agapfa atabyaye guhabwa niba hari ibikomere byabayeho no muri biriya byagiye bibabaza abantu bikabahemuza ufite ubutunzi cyangwa ufite iki ni ukutabyara ni ukutabyara warashatse ni ukutabyara warashatse byemewe ubundi iyo ushatse haba hitezwe ibintu bibiri kubagukomokaho baba ku muryango w'umukobwa cyangwa ku muryango w'umuhungu baba bavuga bati uyu muntu azungura umuryango dutegereje akana ku buryo hatari hashira amezi atanu abakwegera babashuti Danis Cyprien nta kantu urashyiramo se ntako bimeze abegereye umumama umugore bakamubwira nta kantu karaza mu nda uyu munsi hajeho iterambere baravuga bati se ntago wagiye muri ekogarafi kubyara ni ikintu cyanshimishije kandi kikinshimisha kubera ko abona byaye ni ibyishimo by'umutima wanjye yego hanyuma umunsi wazanaga umugore mwabyaranye abo bana bwa mbere wifashe ute icyo kintu cyagushimishije kuburyo wakizirikana icya mbere impamvu byanshimishije ni ishusho ntashobora kwibagirwa kuko nibwo bwa mbere nashagawe n'abantu mubare nahamagaye nabo ntatumiye kuki ako kantu katari muri nuza yawe y'ibyo wibuka kurenza ibindi ukaba wibuka urubyaro gusa impamvu nibuka urubyaro ni uko habayeho gusharirirwa k'uwo munsi koko amateka yo gusharira akaba yakwibagije umunsi wa mariyaje ariko abana bo ntabwo bashobora kwibagirana kuko niyo mpamvu navuze ngo ni ibyishimo by'ibihe byose hari umudamu uherutse kugusa naho aba barasinzi we yanavuze ko yafashe ubukwe bugereranya na aniveriseri ngo yari yakoze aravuga ati na aniveriseri ntimubwire ko narongo ashobora kuba yarababaye ni iki cyatumye abura abisanisha na aniveriseri uriya muntu wabivuze kuriya ni impamvu ebyiri tugaragaje nk'aka nkivuge nk'umusesenguzi ashobora kuba yari afite tageti yo gushaka uriya mugabo atamukunze afite icyo amushakaho hanyuma we muri we n'ubundi avuga ati isaha n'isaha kuko n'ubundi iriya nkuru ijya kumenyekana yamenyekanye hari ibintu byakorewe mu bwiherero bidasanzwe akaba ari nayo mpamvu yari ahise azana uwo muntu akavuga bati n'ubundi ni tapandigo mbikoze kubera nitirirwa iki ngiki ikabikora muri we atarigeze aplanifiya ubukwe cyangwa urugo yabifata nka aniveriseri indi mpamvu ya kabiri yavuga kuriya ashobora kubikora kuriya umugabo we ari we wamuteye iriya mico yo kuba yabasha kujya gukora biriya yakoze noneho yabimutera akazinukwa akangirika mu mutwe akumva ko nawe azahara abantu burya batazi kwakira ibintu agahita abikosoza irindi kosa akavuga ati reka mbikore kuriya yabiterwa n'ibibura ariko impamvu n'imwe ni uko icyabahuje
kitari mukuri kuzima hagati ya bombi. Tugaruke kuri service kuri service. Uri buravuga ngo kubyara byanyibagije umunsi w'ubukwe. Yego. Ni gute wabona abana ntubone ishusho ya nyina? Ishusho nyina ntago nayibagirwa kuko abana bariho kubera nyina. Naho ari ndamushimira yubahwe. Yubahwe cyane kuko yambyariye umuhungu amyarira n'abakobwa ndamwubaha ndabimwubahira. Ni nawe nyina ku isi niwe ntakabura ntakaboneka kabana banje. Umushimira service yaguhaye ndaho umushimira ko mwashakanye. Ndamushimira ko yambyariye kuko uyu munsi kuba twarashakanye n'ibigihari. Umushimira mu rwego rwa service ni service harukuru ushobora kuba tigenda gushimira kuri service wampaye nzahora nyigushimira ariko hari ibintu ukundi ushobora kubushimira hari ibintu abanyako uri umugore wabaye umugore wawe hari ibintu abanyarwanda batajya bavuga cyangwa se bakabyitiranya gufata amakosa abiri yabayeho bakayasimbuza ibyiza 10 bya byiza 10 bikabigerana reka nemere ko okay wari umugore wanjye ntago tubana twaratandukanye impamvu zabayeho zikatuma tutandukana suko zari nziza nyine niyo mpamvu habayeho gutandukana hagati yanjye nawe ariko uwo munsi urumva ko nta bantu batandukana bishimye ntibibaho nta muntu kugira ngo ufate umwanya wawe urambagize umuntu umukwe nawe wemere usezeri wanyu mukaza mukajya kubana mugaspendinga amafaranga ingano n'ibiki byose mwarangiza mukaza mukabana mwaka umwe cyangwa ibiri cyangwa igihe runaka nyawe cyarangiza bya bintu mukabisandaza nuko mba mutishimye mugafata umwanzuro ugayitse yego reka mbivuge gutya mugafata umwanzuro ugayitse kandi wo gutsindwa mukajya gukora divorce mpamvu mvuga ngo ni umwanzuro ugayitse kandi wo gutsindwa nuko gatanya atari umugambi w'Imana atari umugambi ahubwo ari umugambi w'Imana ibindi abihamenya kuko bitambyambayeho ngo ibindi byose byaba ari kwimahoroniza byaba ari kwirengera ni icyemezo kibaho gishobora gukumira izindi ngaruka ariko bitanyuze mu mugambi w'Imana kuko umugambi w'Imana ku rugo ni ukubana akaramata n'uwo mwabanye umugambi wo gutandukana rero ni umugambi wa Satani hanyuma iki kintu iyo kimaze kuba cyarabayeho ni ukuvuga ngo mpita nibagirwa bya bintu byose ya nzira zose ko twateretanye za sherishusho twitanye iminsi twamaranye muri buki ye twabaniye iyo hirya mu mabanga yandi iyo hamaze kuza igitotsi kigatuma ubwonko n'umutima bisharirirwa bya bintu urabyibagirwa bya bintu byiza urabyibagirwa ntekereza ko impamvu usetinga kubyibagirwa no kugira ngo utamugarura kuko bigaruye wakwibuka wasanga ibyiza ari byo byishye kwandikiraga ukibutsa ukuntu yarize igihe waramuye ikiganza muri imbere ya pasiteri akavuga ati rwose turajyanye na Dani turajyanye tuzibanira by'ubuziraherezo kudashaka kubigarura mu mutwe ni ikihe kibitera kubidashaka kubigarura mu mutwe ni urugendo rwo gukira ugakomeza ugashimangira gukira kuko igihe ni ugukira ahubwo wowe ushimagira uburwayi kurenza gukira kuko gukira kwa mbere ni ukugarura ibyiza ukabisumbisha ibi byakubaye ibyiza ngarura rero mu cya mbere cyo ni uko yambereye umugore ni ikintu cyazima kuba yaranyemeye icyo gihe akanyemera akambera umugore wo mu busore bwanjye ni icyiza namushimira kuba yaratumye nshagarwa uzi ariko kuba uri mu bukwe imbere ukabona abantu 500 barenga imodoka utigeze ubona ziguherekeza abantu bakubashye abantu bicara kuko wicaye abantu bagahaguruka kuko umunsi ubukomeye icyo ntabwo ndakimwubahira ndanakimushimira ndamushimira kandi ko niwe wampaye izina ryitwa umugabo kuko iyo ataza kunyemera ngo ambere umugore ntabwo nari kwitwa umugabo kubyara icya gatatu ndamushimira ko yatumwe nituma umubyeyi kandi ntabyariye mu busambanyi hari ukubyara ariko ukabyara mu kinani reka twe tubyite Savesto ndeka kugwe ndabizi uzi kuvuga utaza kugira ngo bagirwa kukubaza ari wowe n'umugore wawe utekereza ko ari nde wananiye undi iki kibazo kirakomeye ninde wananiye undi mu byukuri mu mategeko ya leta bajya bavuga ngo dutanze gatanya mu makosa yabombi
nta utanga gatanya mu makosa y'umugore cyangwa y'umugabo baravuga ngo ni mu makosa yabombi dutangize gatanya uzaje mu ahantu hose ahantu batanze gatanya nta hantu uzigera bavuga ngo dusanze ngo Dani ngo ari umwere ngo dusanze ngo na Christina ari umwere bavuga dutanze ubutane ku makosa yabombi iki kibazo rero mbajije ni ikibazo gikomeye umwuka gusobanurira ariko nibihuha ndi kumva ko ashobora kuba ari mategura kugaruka ategura kugaruka kwaka imbabazi kugira ngo yishingirire abana noneho abana bazamuha igiseke nawe bakwambika ingofero kuko abana bamaze kugera ku rwego ari bakuru witeguye ute kwakira uwo muntu uyu munsi rero ariko ikibazo ni uko hari umutima watumuribwa hari abantu ari umutima uri butumuribwa hari ihantu muhikaze uyu munsi rero biragoye kubwira ngo uyu munsi yari wa Dani ariko uyu munsi ni wa runaka ariko mu kuri aka kanya aramutse avuze ati nsubiye ku mugabo wanjye amarembo aruguruye arahitaza noneho witeguye guhandoringa izihe izo mpamvu zizaba hagati y'uwari wa mukwibye gukora yaramwibye kwebwe ubwo amategeko wenda arabimwemerera kukubera ko wari wamuhaye uruhushya ariko noneho twebwe biriya ni uyu munsi iracyagusudiye iracyansudiye neza bibiliya ni uyu munsi iracyavuga ko uri umugabo no mu ijuru nibyo banditse rwose nibyo bagize iyo munsi umudamu wagarutse niba wemera kumubabarira utekereza ko uriya mugabo yabagize agahinda ahubwo vuga ngo naranamubabariye naramubabariye umutima wanjye urakeye kuri we ni umugore mwiza wanjye ni mama w'abana banjye ariko yitwa kubabarira byo kubura ukugira kugira ngo nibohore muhuye nka kangahe mu myaka mwatandukanye niba urubwira ati niba naranakubabariye ariko ngwino dusangire agafata twigeze tubana uhinduze kwitahira wawe n'abatayi wawe mwamuhuye nka kangahe icyo kibazo rero kirakomeye wibuke ko tutari mu bazungu wibuke ko tutari abanyamerika cyangwa abanyaburayi boroshya ibintu bakaba banahura bakanaganira ndetse bakanavuga bati uyu munsi duhurira aha n'aha tuganire tubone ku by'umwana wawe by'uburayi ntabwo utandukana si impamvu y'urubanza hano mu rwanda rero hano iwacu muri afurika wari umugore wanjye ubu ni umugore w'abandi amategeko ntabwo ambara nk'umugore ambara nk'umugabo uretse ko uyu munsi kera bajyaga batanga icyemezo cy'ubugaragu cy'uwatandukanye bamuhaga atesitasiyo de sareba ariko uyu munsi byarahindutse uyu munsi baguha icyangombwa cy'ukuri uri divorce uyu munsi waba uri umugore wari divorushije waba uri umugabo wari divorushije baguha icyangombwa cy'uko uri divorce uri gica niyo ugiye muri migarasiyo cyangwa ugiye no kwambuka barakubaza ngo se hari aho usinya ukuri twa dupapuro uri ingaragu urubatse uri umupfakazi cyangwa uri divorce urabivuga urabivuga ngo uti ndi divorce nye rimwe na rimwe ipfumu rekana gufata kuko ntabwo nta kizi wowe wanga aragatandukana n'uwo babanye ntabwo ari ishema ntabwo ari ishema uyu munsi dufite abasore dufite n'abakobwa urugo barugize business reka nishakire supuriye simukunda nta n'ibirimo ariko afite inoti tugabane ibyo afite imitungo n'imara y'umwaka umwe akantera iyo nda y'umwana umwe cyangwa ntanayintere tukakora agapaso cyangwa umuntu uko amategeko yanyemereye tukagabana nkakuraho igishoro yaba uwo musore ari nayo mpamvu uri kubona abasore b'uyu munsi imyaka 25 ajya kurongora nyirakuru
umukobwa w'imyaka 24 n'itatu numwe akajya kurongorwa na sekuru ugasanga nicyo kibazo kiriho ariko ubundi umuntu washatse mu mugambi w'Imana umuntu washatse akunze umuryango ntabwo akwiye gusenya umuryango we hanyuma ikingiki rero kuvuga ngo kuko nene urumva yari mu yandi maboko ntabwo tuzi ko amufashe sinambiza ashobora kutamwemerera kwaza yanafuha yanavuga ati umuntu babyaranye gatatu ntabenya bagiye gukora ibiki baracyafitanye abana barakira gute ntabwo icyo gikorwa cyapfa kubaho ariko icyo nzi cyo nuko mu ruhande rw'idini wenda nuko nari bubaze uriya nuko wenda mutari kumwe iyo munsi aje akagusura karara babifata nk'icyaha aje akansura karara mu idini kandi mu idini batampambira mu idini bakimpambira ko ari umugore wanjye ubwo rero nituza mu idini ntawankoraho ntawantenga cyokora amategeko yo yankanyaga ko mwatandukanye mugasubirana uyu munsi ahari hari akantu kancitse nshaka ko turi buze gusaba abantu bashinzwe iby'amategeko iryo tegeko bakaba barivugurura mu busabe bw'intuza kuri biriya bintu byo kugabana warumbajije akaba yaza kusura akiri ku mugabo w'uyu munsi akaza ariko akarara wamuraza se muri saro ya icyo gihe mu buryo bweruye kuko intambwe zatumye aza zimwemerera kurara ahari buze gushaka nawe ntizatumye umubwira ngo ntura ariko esupuriya wawe uyu munsi hari uwo kuntumye uyu munsi birashoboka ko yaza gusura abana be nkaba namuha icyumba cye akaryama ariko noneho tubivuge gutya araje aje gusura ari mu nzu wenda araje arandaje niba bibiliya cyangwa se idini rivuga ko uyu munsi akiri umugore wanjye ubwo nandaza nibizabera mu cyumba aho mutari nibwira ko idini ritampambira ariko mu buryo bw'amategeko ya leta ni icyaha naba nkuriye leta cyanankira no mu rubanza kuko uriya mugabo umutunze nge nitwa ubwo naba nsambanije umugore we umugore we yego uba ufite ibimenyetso birenga bitatu by'uko ejo ko ari umugore wawe keretse n'uyu munsi ibimenyetso uyu munsi amategeko anyita umugabo watandukanye udafite umugore cyo kuba ufite abana uriya we imwita umugore uri ku mugabo we wubatse urugo rwe n'umugabo we buriya isaha n'isaha icyabaho cyangwa akatubona n'umurindi kwe afite uburenganzira bwo kundega atuye umugabo ari kumusenyera urugo ntitaba amategeko akampana by'intangarugero ati n'ikindi gihe ntuzasubire ngo uhaye kasopo hari abavandimwe bavuga bati keba nayo nari nashatse kuba nibuvuge akantu wenda ko mu mategeko umuntu yazakabaza wenda bajya amategeko kuko nari nashatse kuvuga biriya bintu abantu bafashe urugo bakarugira bizinesi akaza akamara umwaka akagabana akamara n'icyumweru bakakwitoratozaho numvaga bari bakwiriye uko natekerezaga byakavuguruwe ni ukureba ngo uyu muntu uhise waka diverse y'amezi atandatu akoreye ibingana iki icyo kibazo kirahari cyane gusanganya inzu ntakwiriye kuvuga ngo murahita muyigabana minisiteri y'umuryango iki kintu ikwiye gutekerezaho cyane cyane ko itangazamakuru ari ubuvugizi akaba n'ijisho rya rubanda iki ni ikintu minisiteri y'umuryango ikwiye gutekerezaho ndetse cyane bakanagishyira no muri bije byigwaho bigomba gutegurwa kuko niba bamaze kubona ko ingo z'uyu munsi ari tura tugabane ni iby'umuhango kugira ngo mbone amaramuko ariko nta rugo ruhari urumva tuzaba tugiye kwica abantu babiri twishe imiryango tuyibeshya ikinyoma cy'uko tugiye mu rukundo ntarwo twikwica abana tugiye gushyira abana mu ngaruka z'ibyo batasabye icya gatatu uyu mugabo tuje kumuhombya cyangwa uyu mugore tugiye kumuhombya mu by'umutungo we yakoreye ahubwo iri tegeko rikwiye kubaho bakabanza ntibavuge ngo bagabane ngo basature ahubwo ni iyihe mpamvu igutera kuvuga ngo ugiye gukora divorce ntibagire icyo nashaka aguhe kimwe cy'umunani hari icyo nshaka gukegera imitekerereze ntekereze ngo ubundi twagatangira kugira icyo ubona ku mutungo wasanganye cyangwa nayo nagusanganye afite ya 5 years mu myaka itanu
nkaba ndi buboneho wenda 20 ku ijana yibyo usanze yibyo dufitanye niba ngiye usanze mfite imitungo yanjye nayishatse ngenyine noneho na uraje urinde urafite nawe ufite byawe yimite none byo dutangiranye waretse tukabitangira noneho ni haba nizo gapasu zigapasura mu byo twagiranye ubundi hagati mu myaka 5 no kuva hagati y'imyaka 5 umuntu yakagiye nibura bamuhaye 20% ku by'umutungo waruhari hanyuma nyuma y'imyaka 5 yakagombye kuba ari bavuga ati turamuha ati niba akagatanya bamaranye imyaka 5 ubwo tuzafata umutungo tubare ntuza tubare tumuhe wenda 25% ku byo bafite nyuma y'imyaka 10 tuvuga tuti tumugejeje kuri 35% 15 ageze kuri sekati ariko bya bintu byo kuvangwa araje araharaye uwo munsi cyangwa yabikoze saa sita ngo amategeko yaraye abirikodinze mu bukeye mujya kuburana ibintu ibintu birakwiriye umuntu uyu munsi umugore kuko yashatse umugabo runaka atamushaka araza akakwitotoza hakikeba akivuza agakora ibyongo byose byose noneho kugira ati dutandukane kuko afite tageti cyangwa na wa muhungu washatse umuntu adashaka dukoma urusyo ningasire uyu muhungu nawe wagiye gushaka umuntu adashaka kuko afite ku mukobwa tageti icyo amushaka akamwitora tuzaho kugira ngo haboneke impamvu ibi bintu n'ibintu ministeri y'umuryango ikwiye kwitaho noneho tugaruke no ku bandi nabo ku bakobwa b'uyu munsi bakobwa bagiye kurambagizwa abahungu bari kurambagiza nabo ni bamenye ubwenge kubera iki se njye uyu munsi niba ntazi wenda biragoye kugira ngo hari ibintu byajyaga kubaho mu by'umuryango mu buryo bwo kurambagiza no kurambagizanya hakabaho ibihe ukamenya imiryango ukamenya umuntu ariko uyu munsi biragoye kuko uhura n'uyu muntu umunsi rimwe nyuma y'ukwezi mugakora ubukwe si mpamya ko uwo muntu bumaze kumenya ariko nabo bashobora kugira uburyo nabo bidwa none ntabwo ari ihame kugira ngo abantu bavange umutungo turi mu kiganiro ibanga ryo gukira ibikomere ariko kandi tuvanga ni iyihe experience twagiye tubona yagiye iba hagati aho ngaho icyo nashakaga kuvuga umunsi ujyana n'umugore wawe kwakira ibisubizo muhawe n'urukiko sinzi nababyita gusomerwa mwari muhagararanye twari kumwe twese ntago icyo gihese hariho gusuhuzanyara ntabwo ari kubyibuka ariko twari kumwe igihe basomaga bavuga ati ubusabe bwayo wananiye undi cyangwa se bakavuga ati reka tubinganye ibyaha tubinganye kugira ngo hataza kugira guharutse inzu bibe make nire mwakira ibisubizo mwasohotse mute mwabigenje mute ndibuka ko ugeze mu rugo mu babyeyi wababwiye zitegereje kugiye gusomerwa ku ruhande rw'ababyeyi bibyara amarira kuko ntabwo bari bategereje ko mu buryo batumye abana babo bubaka hazamo gatanya kuko nkuru ku ruhande rwanjye nta n'uwigeze amperekeza ngo abizemo kuko bumvaga ntacyo bungukamo nta mubyeyi wanjye wari uhari iyo diri yose itangira ikarinda irangira nta mubyeyi wanjye wari uhari impamvu nazo wenda tuzazengera mu butaha bataje ntibashobora kuba barakubonaga uri mu makosa baraguhannye ukabananira ntabwo ari iyo mpamvu ahubwo bo bumvaga ko nkwiye kureka imana akaba ari izaca urubanza ngibyo bintu nakwiye kubijyamo nk'umwana wo kwa pasiteri bumvaga ko ibyo bintu ngiye kujyamo izo nzira zitari inzira z'imana kuki watatiye igihango cy'umuryango mpamvu natatiye igihango cy'umuryango umuntu yababara ababara wenyine ntabwo umuryango wagufasha kubabara kuko nyiri umusonga niwe ubumenya nta n'ubwo bari kumenya ngo mbabara he mbabara ryari ntibibaza ntabwo bari babizi ni nk'uko nawe batari kwinjira mu mubabaro w'umutima gutandukana n'uriya mugabo nawe ntabwo bari kubyinjiramo ngo babimubwire niyo mpamvu rero kuba nari nagiye nkanjye cyangwa yari giye nkawe byari icyemezo cyacu kitarimo umuryango iyo munsi y'abana bagusuye bakajya nko muri mari ya papa bakarebamo bagasangamo diporome bagasangamo na rurya rupapuro ruvuga yuko utandukanye na nyina byifata bite ubaganiriza ute muri icyo gikomere kingana gite icyiza kiriho nuko uyu munsi abana b'uyu munsi turi kubyara abana baturusha ubwenge turi base na ba nyina bari gukurana ubwenge bwinshi bareba ibintu ubwabo urumva uyu munsi niba mfite umwana w'imyaka 19 17 14 bari segonderi bose hari ibyo uyu munsi ntirirwa mbasobanurira ahubwo bo bicara bakareba impande bakajajinga kuri se na nyina bagatuza bagaceceka ubwa bakagira ibyo bimenyera bakavuga batuye ni mama uyu ni papa ibyo bapfa ntibitureba ariko bakaba bafite uko ibintu babibona nta bintu byinshi nigeze mbasobanurira kuko bari kiri n'abatoya ntabwo nirinze kubabwira ibintu byinshi
nirinze kubereka mama wabo uruhande rubira mbere ku ruhande rwiza nka mama wabo kandi na n'uyu munsi ndacyabuye ku ruhande rwiza nka nyina kuko ibyo twapfuye byatumye dutandukana ntaho bihurira n'abana twabyaye batabidusabye uyu munsi rero aho abantu bagezeho ni bakuru bavuga ibindi baraburaga nta bindi na iyo bifuje kujya guhura na nyina ese ko ari bakuru uyu munsi bo ntibari batangira processus yo kuvuga ati uwakora ikintu cy'ubwunzi tugahuza mama na papa atari ko reka tubikine nk'agati ya tere tubwire papa duherekeze tujye gusura mama barabimbwira nago barabimbwira wenda bashobora kubiteganya bakabimbwira ariko byaterwa n'ibishye burya ibihe bigena imisi n'ibihe bigena ukuri bitanga ukuri birashoboka ko ejo bundi bahabana baduhuza tukaganira tugasabana uretse ko ntibwira ko nubundi ku ruhande rw'abana bwo nta tegeko ribahana kujya kuri nyina turi kumwe mu kiganiro ibanga ryo gukira ibikomere kandi turimo turabwira abantu badukurikiye ngo umuntu wese nakomere kandi yikomeze kandi umuto kuvura igikomere cyawe uri muri wowe ngira ngo ubutaha tuzakomeza kuganira uburyo umuntu ashobora kuvumbura umuti hanyuma twerekera ku musozo wifashe ute uyu munsi urahagaze uremye urafite ibyishimo bitari bya bindi abantu bashakira ku bandi wenda biri na terere by'umwimerere ni irihe banga wakoresheje kugira ngo wiyakire mu buzima waruhuye nabwo ni ibintu bitatu icya mbere ni ukwiyakira ni ukwimenyaho ugikomere ni ukwimenyaho kurwaye hanyuma ni kumenya ko ndwaye nkamenya ko indwara ndwaye ari njye wayiteye nta wundi wayinteye nkimara kumenya ko ndwaye nta kindi nakoze uretse gusanga muganga muganga kumusanga nta wundi nasanze ni Imana Imana ibuku iranziyo ndayegera negera muganga nk'ibishoboka byose aramfasha aramvura guhera mu bwonko mu mutima kugeza muhande icya kabiri ni kwiha intego igihe cyose uzakomereka ntiwihe intego mu gikomere cy'ejo hazaza uzahora ukomereka hari byo muri uko kwiha intego hari ibyo urekura hari amatwi utumva hari amajwi utumva noneho kugira ngo wowe ubwawe ubashe kuba wowe udakomeretse kugira ngo ubashe gukira ibikomere nakubwira ibintu byinshi nkuri ibi ngibi hari amajwi y'abanyedini cyangwa abapasiteri cyangwa abantu bo mu madini wa kristo batandukanye nabanshije kureka kumva kugira ngo adakomeza kundya mu matwi ibyaturuka mu miryango mbishyira hirya noneho ndeka gutekereza ku byahise ahubwo ndeba gute kubaka ibizaza icya gatatu ni ukuba mu buzima budatekereza gupfa budatekereza iyo nahoze ahubwo nkaba mu buzima butekereza ku bundi w'ejo hazaza kuko icyahise bibiliya yaravuze ngo ibya kera niyo kubyitaho ahubwo mudore haje kuba ikintu gishyashya igihe cyose utazatekereza kuba uriwe kutita ku byahise ugasingira ibizaza ngo wimenyeho uburwayi uhorana ibikomere bivirirana ya reka tugushimire tuzagaruka tuganira cyane icyo gihe wenda ntekereza ko tuzaturi kuvuga divorce nk'amahitamo ya nyuma babaza umuntu by'iteka yego hanyuma ndagira ngo dusengere ariko babwire nimero ya telefone ndetse n'ababwire na cyane bashobora gushakiraho nk'ibiganiro bya bihumuriza Yesu aguheza agira okay murakoze cyane nkoresha 8 2 7 8 2 4 7 0 channel YouTube yitwa Impumuro TV biroroshye naho ngaho wabikura reka dusengane Imana urakoze kuko utwemereye gukomeza kubana nawe mu buzima wifuza ko tubabwe icyo twifuza cyane no kugira ngo ubuntu bwawe bukomeze busaga imitima yacu fasha imitima ibabaye iyakomeretse ikomeretse kandi abahemukiwe n'abahemukirwa bose ubahe komurwa cyane cyane urukundo rwawe rubiteho urakoze kumvisha gusenga mu izina rya Yesu amen